Kristo mpaye ikaze abantu mwese murimo kutwumva ku Cyizere TV. Uyu ni wa mwanya mwiza tujya twumvaho ijambo ry'Imana. Rero iyo tugiye kuvuga ijambo ry'Imana turabanza tugasenga Imana, ubundi twarangiza tukavuga ijambo ry'Imana. Mwebwe rero mwese muri hafi na kure mwiyumvemo ikaze. Kadusenge mu izina rya Yesu Kristo. Uri data wa twese mwiza, uri umubyeyi mwiza, uri inshuti nziza, uri w'igikundiro, ubereye amashimwe. Haleluya. Ndagushimiye mukunzi mwiza kuri Imana yadukunze urukundo rutarondoreka, wadukunze urukundo rutagira akagero, udukunda urukundo rutagira umupaka. Imana nishimwe. Haleluya. Wadukunze urukundo, haleluya, rudacuyuka, rudaharara. Udukunda urukundo tudakundwa n'imiryango, udukunda urukundo tudakundwa n'ababyeyi. Haleluya. Imana ishimwe. Urukundo rwawe ni rurerure, rusumba ukwezi, rusumba inyenyeri ndetse n'ikuzimu rugira. Imana nishimwe. Ndagushimiye kubw'urwo rukundo rwawe rurerure. Imana nishimwe. Haleluya. Imana ishimwe ko wadukunze urukundo rutagira akagero. Imana nihimbazwe. Haleluya. Imana ishimwe. Mu gitondo cy'uyu munsi dutambye igitambo cy'uko turi amahoro. Ugize neza mukunzi mwiza kutwemerera kongera kuboneka muri uyu mwanya mwiza kuza kuvuga ijambo ry'Imana. Haleluya. Ijambo ry'Imana ni ryiza. Haleluya. Ijambo ry'Imana rirakiza. Ijambo ry'Imana rirahumanura. Ijambo ry'Imana ritanga umunezero. Ijambo ry'Imana rirarema. Haleluya. Imana ishimwe. Abantu bajya bakubwira ijambo, haleluya, ariko Uwiteka nawe jya uvuga ijambo ryiza rikanezeza umutima. Imana nihimbazwe. Nyemera rero mukunzi mwiza ugiye kurivuga ntaba ari we mu izina rya Yesu. Muteretse mu kidendezi cy'amaraso ya Yesu mu izina rya Yesu. Kandi abaduteze amatwi nyakubahwa Imana bagiye kumva ijambo ry'Imana, reka utegure iyi mitima mu izina rya Yesu. Ubanze Yesu yitunganye, ukura urubanza rwose rw'ibyaha mu izina rya Yesu, kuko twamaze kumenya neza yuko uri Imana yera kandi ikiranuka muri byose. Yesu shoboza iyi mitima kwera no gukiranuka, kwezwa n'amaraso ya Yesu yandi wamenekeye ku musaraba igorogota. Akura iribanza rw'ibyaha, ahumanure rwose yeze abakuru n'abatoya, abayobozi n'abayoborwa mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo twezwe n'amaraso ya Yesu, twumve ijambo ry'Imana dutunganye rwose mu izina rya Yesu. Kandi reka ijambo ryawe rigira icyo rikora ku bantu bose baduteze amatwi mu izina rya Yesu, rikora imirimo n'ibitangaza, rihumanure, ryeze mu izina rya Yesu, kandi rireme mu izina rya Yesu. Bitari biriho biremeke mu izina rya Yesu kubw'ijambo ry'Imana. Urakoze Mwami, ndagushimiye. Komeza kuba natwe no kutugirira neza, komeze kuturengera muri byose. Mpamagaye umwuka wera w'Imana kugira ngo azabane natwe mu izina rya Yesu Kristo. Iri teraniro Kristo, mpamagaye imbaraga z'Imana, mpamagaye gukora kw'Imana mu izina rya Yesu. Abafite ibibazo bikemuke kubw'ijambo ryawe mu izina rya Yesu. Tuguhaye ikaze, nuze uterane natwe, bisabye nizeye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Ndasheri nguhaye ikaze. Abantu bose baduteze amatwi niwe bategereje kugira ngo tugezeho ijambo ry'Imana. Amen. Amazina yanjye ni yayandi, ni Muhongerwa Grace, ni umubyeyi ushima Imana. Ibindi Yesu aduhana umugisha. Karibu twumve ijambo ry'Imana. Urakoze cyane. Muhongerwa Grace arakoze cyane kumpa ikaze. Nanjye amazina yanjye ni Mutuyimana Rasheli. Nkaba ndi umubyeyi ushima Imana. Reka dusome ijambo ry'Imana. Turarisanga muri Yesaya, umuhanuzi Yesaya ni ibice 60, duhereye ku murongo wa mbere. Turasoma uwo murongo wonyine. Ngo byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje, kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Haleluya. Amen. Imana yacu ishimwe cyane. Imana himbazwe. Ijambo ry'Imana riratubwiye ngo byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje. Kirakurasiye. Haleluya. Imana yacu ni ikimbazwe. Byuka urabagirane. Byuka. Byuka ariko. Urabagirane. Bivuze yuko hari igihe umuntu aba ari mu mwijima, ari mu gahugi, ari mu kazitiro, ariko ijambo riravuze ngo byuka urabagirane kuko uyu munsi umucyo wawe ukurasiye. Ariko Mana, uyu munsi umucyo urakurasiye. Ibitera abantu umwijima ni byinshi. Ni byinshi pe. Hari igihe ujya uba mu mwijima, ukaba mu kabwibwi, ukumva ibintu byose bigucikiyeho.
ukumva nta kintu n'iki na kimwe nta cyizere cyakunezeza cy'ubuzima na kimwe ufite mu cy'ejo buzima. hazaza. Ariko mana, ariko uyu munsi ijambo ry'Imana, Imana ishimwe. haleluya, Ndumva uyu munsi ni ukuri byuka urabagiranira kubyuka byuka urabagirana. abagirane. Yewe muntu uduteze amatwi ku Cyizere TV, ijambo ry'Imana rirakubwira ngo byuka Urabagirane. byuka urabagirane, kuko uyu munsi umucyo urakurasiye. Haleluya. Yewe muntu wari uri mu gahugi, yewe muntu wari ufite ibibazo, yewe muntu wari ubuze uko ubigenza, byuka urabagirane, kuko umucyo uyu munsi urakurasiye. Haleluya. Imana ishimwe. Yewe muntu wari uri mu bwigunge, ijambo ry'Imana rirakubwiye ngo byuka urabagirane, kuko umucyo urakurasiye. Haleluya. Imana ishimwe. Ariko mana, Haleluya. Hari umuntu wari ubuze uko agira, yarabuze n'uwo atakira. Uziko ari igihe uhura n'ibibazo ukabura n'umuntu utakira, ukavuga uti nimbwira uyu nguyu aranyumvira ubusa, aranyumvira ubusa. Ariko ndagira ngo mutangarize yuko Uwiteka wenyine niwe umenya ibibazo byawe. ntajya yumvira ubusa, Ntajya yumvira ubusa, ntajya anasekana. niyo namubwiye nta guteza abantu. Imana ishimwe. Icyo nicyo njya mukunda. Haleluya. Ariko mana, Imana ishimwe. wariko ubuzi buriya amabanga Yesu afitiye abantu benshi ukuntu angana, Ni menshi cyane. menshi. Ni menshi. Yesu ni inshuti nziza. Yesu, ariko mana we, Imana ni urukundo. Umuntu wari ufite umubabaro, wari wabuze ibyishimo muri we, wari ufite intimba, ariko uzi ko hari umuntu ujya ugira umubabaro, akagira umubabaro wo ndani mu mutima, mu mutima. wowe ubwawe hakaba hari ibyo umbwira, hakabaho n'ibyo utambwira cyane. urabyumva neza. Yego. ariko Yesu we byose arabibona, ari umubabaro w'inyuma ari n'umubabaro w'imbere, Yesu aba yabibonye. Rero yewe muntu umeze uko nguko, ijambo ry'Imana rirakubwiye ngo byuka urabagirane, Umucyo wawe uraje. kuko uyu munsi umucyo wawe umucyo wawe aho uri hose, mu mpande enye zitandukanye, ukungana tutitaye uwuriwe, ariko ijambo ry'Imana rirakubwiye ngo byuka urabagirane. kandi buriya umucyo ntujya ubangikanya n'umwijima. Habe na Umucyo niba ukujeho, umwijima urahita uhunga. Imana ishimwe. Reka burya ngo ntawe ukeza abami babiri, wari ubizi? Ntawe ukeza abami babiri. Rero umucyo n'umwijima ntabwo bigomba kubangikana, ntabwo bibana. aho umucyo uri umwijima uhita uhunga, Imana kuko ishimwe. Imana ntibangikanywa. Haleluya. Haleluya. Imana ntabwo ijya ibangikanywa, rashe, ntabwo Imana ibangikanywa, ntibibaho, ntabwo ibangikanywa rwose. ariko si ubundi wowe urumva wowe Imana yabangikanywa? Ntibibaho. Ntabwo bibaho. Rero Niyo mpamvu rero turi kubwira umuntu wari ufite umwijima ku buzima bwe, uwo mwijima yatejwe n'ibibazo n'ibigeragezo bidashira. Umucyo numara kuza mu buzima bwawe urahita ubimenya, kuko wa mwijima urahita uhunga, ureyuka. Imana ishimwe. kwa kundi ubona umuyaga uza ugakubura. Haleluya. Umucyo nukurasira, wa mwijima urahunga mu izina rya Yesu. Ubwiza bw'Uwiteka nibumurasira. Arabona ineza y'Imana. Uzi iyo ubonye izuba ritangiye kurasa, uzarebe ka kazuba ka mu gitondo, iyo gatangiye kurasa uzarebe ukuntu hahita haba umucyo cyane. Rero ubwiza bw'Imana iyo mumaze kuza kuri wowe, ibyari biguteye intimba byose, ibyari biguteye agahinda, bwa burwayi bwari bwaranze gukira, iyo ubwiza bw'Imana bumaze kuza muri wowe, Imana ishimwe. Bwa bugumba wari ufite, wari umaze igihe kirekire warabuze urubyaro, wari umaze igihe kirekire uba mu rugo ruhorana amakimbirane, iyo ubwiza bw'Imana bwamaze kuza mu rugo rwawe, ya makimbirane ahita ashira. Imana ishimwe. Haleluya. Iyo ubwiza bw'Imana bwamaze kuza muri wowe, bwa burwayi buhita buhunga. Erega buriya hari n'igihe umuntu agira icyangiro, ukagenda n'icyangiro, ariko iyo ubwiza bw'Imana bwamaze kukuzaho, igikundiro cy'Uwiteka gihita kikuzaho. Haleluya. Imana ihimbazwe. Imana ishimwe. Mwitinya, mwigira ubwoba. Uwo mwijima ubwiza bw'Imana nibumara kuza,
uwo mwijima urahita ubunga umucyo uhita ukurasa. Imana ishimwe yicogozwa n'iminsi n'ibihe. Ariko mwana ngo byukura bagirane ngo wa mukobwa w'i Siyoni. Haleluya. Haleluya. Imana ishimwe. Noneho rero uyu munsi ntabwo ari umukobwa w'i Siyoni, ahubwo ni wowe uduteze amatwi ku Cyizere TV. Byukura bagirane yewe muntu, yewe muntu uduteze amatwi, byukura bagirane kuko umucyo wawe ukurasiye. Imana ishimwe. Imana nihimbazwe. Haleluya. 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 Erega muri iyi minsi muri iyi minsi ntabwo byoroshye, ntabwo byoroshye, ariko iyo ufite Imana muri wowe mukagenda nikakuyobora inzira. Ufite mu mutima wawe ufite inzira z'igisiyoni. Haleluya. Unyibukije iryo jambo. Mu mutima wawe bafite mu mitima yabo inzira z'igisiyoni, ngo iyo bageze mu gikombe cyitwa Baka bahahindura amasoko. Imana ishimwe. Baka ni nyinshi muri iki gihe, ariko mana Baka nta kindi ni ibibazo n'ibigeragezo turi kugenda duhura nabyo, n'ubukene n'intambara z'urudaca. Haleluya. Muri inzira tunyuramo harimo ibicantege byinshi. Urabyumva? Ariko iyo ufite imbaraga z'Imana muri wowe, hahirwa bafite. Imana ishimwe. Mu mitima yabo inzira z'igisiyoni. Imana ihimbazwe. Ariko mana ijambo naryo, ariko mana Imana ni nziza. Imana ni urukundo. Iyo bumaze kukurasira, turifuriza buri wese uri kutwumva ku bwiza bw'Imana bumurasira, kandi umucyo w'Imana ukamugeraho. Ibibazo byose bikeyuka, bigahita bishiraho, bikagenda bigatumurwa n'umuyaga, kubera ko umucyo w'Uwiteka wamurasiye. Imana ishimwe. Umucyo w'Imana ugera ku babyeyi, umucyo w'Imana ugera ku bagabo, umucyo w'Imana ugera ku bakobwa n'abasore, umucyo w'Imana ugera ku bana batoya, umucyo w'Imana ugera mu gihugu cyacu. Haleluya. Umucyo w'Imana ugera mu bihugu birimo intambara. Haleluya. Umucyo w'Imana, umucyo w'Imana rekurasire ku bantu bose, kandi icyo nkundira Yesu. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Ni ukuri. Reka umucyo w'Imana turasire ni ukuri. Haleluya. Ariko mana uwavuga kuri iri jambo bwakwira bugacya. Ubundi ijambo ry'Imana rata rihora riri shyashya, ntabwo rijya rimenyerwa, ntirijya ricuyuka. Kandi ikindi nkundira Imana nuko wowe uravuga, yego, ariko umwuka wera w'Imana akariherekeza. Yego. Imana ishimwe. Agaherekeza rya jambo. Haleluya. Kuko njyewe ni urugero, ntabwo nasobanura ijambo ry'Imana nk'uko bikwiriye, ariko umwuka wera w'Imana iyo arisobanuye cyane ryumvikana kuruta uko njyewe narisobanura cyangwa we warisobanura. Ubundi se we wasobanura ijambo ry'Imana ukarisobanura nk'uko bikwiriye. Ubundi ngo tuvunguraho gato, ni gatoya. Yego. Haleluya. Ni gato twebwe tuvunguraho, ariko umwuka w'Imana akarisobanura rikagenda riba rigari. Uko umuntu aryumvise rikagenda riba rigari, ukagenda ugara. Ijambo ry'Imana ngo ni inkota ityaye ihinguranya, ifite ubugi impande zombi. Haleluya. Imana ishimwe. Wavuga ijambo ry'Imana bwakwira bugacya. Ariko mureke tujye dukunda kuvuga ijambo ry'Imana, kuko twabonye neza kuko ijambo ry'Imana niryo jambo ryiza. Riruta amagambo yandi yose, ngo rirusha ayandi yose gukomera. Rirusha ayandi yose gukomera. Ijambo ry'Imana niryo ryatuzuye, ijambo ry'Imana niryo ryaturemye, ijambo ry'Imana niryo ritubeshaho. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Imana dushimiye Imana. Imana ishimwe ni ukuri. Buri wese rero tumwifurije yuko umucyo w'Imana umurasira, ubwiza bw'Imana bukamubaho. N'icyo twabifurizaga, reka dusenge Imana. Uri Imana igira neza, uri Imana nyamana, uri Imana y'icyubahiro, izina ryawe rishyirwe hejuru. Twumvise ijambo ryawe Uwiteka Nyiringabo, turaguhamagaye mu buzima bwacu, duhamagaye umucyo wawe kuri buri wese uri kutwumva. Abari bari mu mwijima
nyemerera data wa twese umucyo wawe ubaganzeho mu izina rya Yesu Kristo. Ubwiza bwawe bubarasire abari bafite ibibazo bitandukanye, nyemera data wa twese ubaremera amashimwe, babona umunezero. Abari bababaye babona umunezero. Uwiteka utanga ibyishimo kuri buri wese mu izina rya Yesu Kristo. Wigaragaze kuko uri Imana igira neza, Imana icyubahiro kibi cyawe. Nyemerera Uwiteka Nyiringabo, uri Imana yo kwizerwa kandi uri Imana yo kwiringirwa, uri Imana yo gupfukamirwa. Icyubahiro n'ikibi cyawe. Urakoze data wa twese Nyiringabo. Tukweretse buri wese watwumvise ku Cyizere TV ahabwa umugisha nawe mu izina rya Yesu Kristo. Ayiwe data wa twese Nyiringabo, Imana ubigaragarize kuko uri Imana ishobora byose. Urakoze data wa twese, Imana icyubahiro kibi cyawe kuko uri Imana igira neza. Kameramani wacu umugisha mu izina rya Yesu Kristo, kandi ubigaragaze kuko uri Imana ishobora byose. Ngaho nyemera data wa twese, komeza udushyiraho uburinzi bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Buri wese uri kutwumva umushyireho uburinzi mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze data wa twese, Imana icyubahiro n'ikibi cyawe tubisabye twizeye izina ryawe ryera Yesu. Amen.